Red Blue JD. Mu gihugu cya Kenya kirimo kuvugwa cyane Raila Odinga wari uhagarariye ihuriro ry'amashyaka atavuga rumwe n'ubutegetsi National Super Alliance NASA yivanye mu matora y'umukuru w'igihugu yagomba gusubirwamo ku itariki ya 26 z'uku kwezi kwa 10. Odinga asobanura ko ihuriro NASA ryakomeje gusaba ko amatora yabaho mu bwisanzure kandi akurikije itegeko nshinga ariko ngo ntibyigeze bishoboka. Anasobanura ko komisiyo y'igihugu y'amatora muri Kenya nta bushake ifite bwo guhindura imikorere n'abakozi kugira ngo amakosa yagaragaye n'ibinyuranye n'amategeko muri rusange byatumye amatora aheruka ateshwa agaciro ntibyongere kubaho bwo amatora yaba yasubiwemo ku itariki ya 26 nabyavuze ko bitashobotse. Nubwo avuga ibi Perezida Uhuru Kenyatta we yabwiye imbaga y'abamushyigikiye ko amatora azakorwa nk'uko biteganyijwe ku itariki ya 26 z'uku kwezi kwa 10. Ese kuba Raila Odinga yaratangaje ko yivanye muri ayo matora yo mu gihugu cya Kenya bivuze iki mu rusange? Bitanga iyi sura mu miyoborere ya Afrika? Niki giye gukurikiraho kugira ngo ibibazo byo muri Kenya bibashe gukemuka? Iyi ni ingingo ya mbere tuza kwibandaho mu rusange. Ingingo ya kabiri turerekeza mu mahanga ya kure muri Espagne mu nkuru ikomeje kuvugwa cyane Catalonia no kwigenga kwayo ni inkuru ikomeje kuvugisha amahanga muri rusange. Perezida wa Catalonia uyo ntara ya Catalonia yatangaje ko ibyavuye mu matora ya referendum aheruka bihereza uburenganzira iyo ntara kwigenga. Gusa ariko mu ijambo rya ritegerejwe n'isi yose muri rusange, Perezida wa Catalonia ntiyigeze atangaza mu buryo bweruye niba iyo ntara ya Catalonia yigenga ikaba Republika. Ibi byatumye leta ya Espagne by'umwihariko minisitiri w'intebe wa Espagne akoranya inama y'abaminisitiri, imyanzuro yavuyemo nuko bafashe umwanzuro wo gusaba intara ya Catalonia by'umwihariko perezida wayo kutangaza mu buryo bweruye niba iyo ntara yigenga, niba ari cyo yashatse kuvuga cyangwa se niba atari cyo yashatse kuvuga, ibindi bigakurikiraho nyuma. Nibyo tugiye kwibandaho muri kiganiro isi ya none z'ingingo uko ari ebyiri. Turi kumwe n'abatumirwa batandukanye, turi kumwe na Dr. Emmanuel Havugimana n'impuguke mu birebana n'ubumenyi bw'isi na politiki mpuzamahanga muri rusange. Dr. Ikaze mu kiganiro. Murakoze cyane Ferdinand, murakoze namwe waduteze amatwi. Ikaze muri studio, ubundi twaga turi kumwe ku murongo wa telefone ariko ibintu bigiye ku buryo kubera waje live. Ibintu byahenuse natwe twageze muri capitale. Turi kumwe kandi na Alex Nizeyimana, n'impuguke mu birebana n'imiyoborere ya Afurika muri rusange na politiki byose. Yari sikaze mu kiganiro, murakoze. Turi kumwe kandi na Emery Nzirabatinya. Emery ni impuguke mu bya politiki mpuzamahanga, diplomasi muri rusange. Yasobanukiwe igihugu cya Kenya, anasobanukiwe Espagne muri rusange kuko ni Espanyoro arakivuga. Niwe tugiye kubana nawe muri kiganiro isi ya none. Emery, ikaze mu kiganiro. Murakoze Ferdina. Aba nibo tugiye kwifashisha kuri izi ngingo uko ari ebyiri, yaba ingingo ya Kenya ndetse n'ingingo irebana n'intara ya Catalonia. Ingingo bisanzwe ndi Ferdinand Uwimana, mu kanyaga tuturuka tubyinjiramo mu buryo burambuye. Turifashisha amajwi y'abantu batandukanye muri bihugu byombi. Ya mu gihugu cya Kenya turifashisha declaration ya Raila Odinga, ibyo yatangaje bisobanura kwivana mu matora. Tuze no kwifashisha ibyo Perezida Uhuru Kenyatta yatangaje avuga kuri ibyo kwivana mu matora kwa Raila Odinga. Mu kanyaga tuturuka tubyinjiramo mu buryo burambuye. Ariko aho abantu bari baraganira, harya mwebwe ifumbire mwarayibonye? Mwebwe VIP wanyirakora, ese warwiyemeza mirimo yarabishyuye? Ese ko wishyuye wabonye mituweli? Ese amata ya Girinka mubonaho muyagurisha? Rya soko ry'iwanyirira cyagira umwanda? Turahinga tugategereza ifumbire we ikaza igihe cyo gusarura kigeze. Ikirango ibibazo nk'ibi ni ikimenyetso cya serivisi mbi. Niyo mpamvu urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB rwatangije mu gihugu hose gahunda yo kunoza imitangire ya serivisi yiswe Nk'Uwikorera, igamije gukangurira inzego za leta, abikorera na sosiyete sivile gutanga serivisi yihuse kandi inoze. Twese intero n'intego ni imwe, kurera umuturage ibyo agukeneyeho. Nk'Uwikorera. Nk'Uwikorera ni gahunda y'imiyoborere isura iterambere n'imibereho myiza y'umuturage. Oh,
Twahita twinjira mu kiganiro mu buryo burambuye tugiye guhera kuri ingingo irebana n'igihugu cya Kenya. Inkuru iriho nuko Raila Odinga yivanye mu matora y'umukuru w'igihugu yarateganyijwe kuzasubirwamo ku itariki ya 26. Nibyo bikomeje kuvugwa cyane. Turifashisha abasobanukiwe politiki mpuzamahanga muri rusange. Duhere kwa Dr. Emmanuel Havugimana. Dr. Impuguke mu bisesengura mute mukimara kumva ko Raila Odinga wagomba guhatana Uhuru Kenyatta yivanye muri aya matora y'umukuru w'igihugu azaba ku itariki 26. Njyewe mbibona nka strategie politique, ikintu yafashe kugira ngo ase n'ahatungura abo bari bahanganye. Mu by'ukuri sinzi ko hari wari witeze yuko ku munota wa nyuma yatangaza igihe mvuyemo singiye kwiyamamaza. Akabazi n'ibikurikira ukurikira amategeko agenga Kenya, uko bigomba gukurikizwa, uko bigomba kugenda kugira ngo amatora azabe. Ubundi bavuga yuko mu mategeko ya Kenya ntabwo bashobora kwemera umukandida umwe, nta matora y'umukandida umwe abaho. Ubwo rero bisaba yuko icyo agamije ni ukugira ngo abandi bakandida nabo ari ba bandi ba mbere bari bayamamaje hamwe nabo mu matora yo ku itariki 8 z'ukwezi kwa munani. Ari abandi bakwigaragaza ubu ngubu nabo bashobora kuza bazi ba competing hamwe nawe hamwe na Uhuru Kenyatta. Ariko cyane cyane asina mbese nk'uhungabanya abo bahanganye, bumve yuko azanye turufu nk'umukino w'amakarita, azanye turufu nshyashya nk'umukino w'amakarita. Arisi yenda turaza kubivuga mu buryo burambuye, ariko Odinga buriya iriya yari inshuro hari ya kane agiye mu matora. Hanyuma afite imyaka 72. Yari yaremereye NASA iriya alliance y'amashyaka yaramushyigikiye ko natsinda azayobora manda imwe. Akurikije rero uko ibintu byari bimeze, kuko aregera urukiko rw'ikirenga avuga ko amatora atagenze neza, ntabwo yavuze ko yibwe buriya. Abantu baravuga ngo yaravuze, ntabwo yavuze ko yibwe, yavuze ko amatora atagenze neza ko hari procedure zitakurikijwe n'urukiko rw'ikirenga buriya nicyo rwanzuye. Ntabwo buriya yavuze ngo amajwi yanjye barayibye. Yarabizi rero ko n'ubundi amatora niyo ngira kaba hari amahirwe menshi ko atazatsinda. Gusohoka muri politike wariyamamaje inshuro nyinshi ugasohoka muri politike ku ntsinzwi ni ikibazo ku muntu wiyubaha nka Odinga. Odinga ni umukire muri Kenya, ni n'umunyapolitiki uzwi ubikomora ku mubyeyi. Buriya rero mbona ko amaze kureba ibintu byose ko bigenda, kuko intsinzi ya mbere we yabonye nuko bemeza ko amatora asubirwamo. Bemeje ko asubirwamo, aravuga ati kugira ngo noneho ndebe ko nakwagura uburyo bwanjye bwo kumvikana influence, ndasaba ko komisiyo iseswa. Ubundi komisiyo ntabwo iramutse iseswe, ntabwo amatora yashoboraga kuba muri uyu mwaka, kuko hari amezi ateganywa ko komisiyo ijyaho no gushyiraho ingamba zose zijyanye n'amatora. Iyo akomeza gutinza amatora rero niko yari kuba ari kugira influence muri Kenya. Kuko buriya amatora yo muri Kenya afite nuko ntise mbivuga yenda birambuye, amatora muri Kenya afite anje, afite ibintu byinjiramo cyane cyane bishingiye ku turere n'amoko. Ibyo turibuza kubyinjiramo. Emeri ndira batinya wowe ukimara kumva yuko Raila Odinga akwiye mu kandidatire ye atakikomeje urugendo rwo kwiyamamariza kuba umukuru w'igihugu, akwiye mu kandidatire ye wabyakiriye ute nk'impuguke? Ubwambere ku bwanjye ni igihugu nzi n'abanyapolitike tumenyere, ku bwanjye ntabwo byantunguye cyane, ariko byatumye ntekereza igikurikiraho kiraza kuba iki. Icya mbere, ugomba kureba Kenya nk'igihugu kigihanganye muri aka karere kacu ku bwacyo cyonyine, ukanareba Raila Odinga nubwo atarigeze kuba perezida wa Kenya ko n'umupolitisiye w'igihanganye muri aka karere, cyane cyane noneho no muri Kenya afite influence iteye ubwoba. Yagiye ahindura bagenzi banjye banabivuze neza, yagiye yiyamamaza inshuro nyinshi, twigeze no kubiganira kare tuvuga tuti yigeze no kugenda ahindura uburyo bwa politike hafi inshuro zigeze ku 8. Ubwo urumva icyo bishatse kuvuga. Uwo ntabwo ari umuntu rero, kandi nkuko na Dr. Alex banabivuze, ni umuntu ukomoka muri familia ya politike ikomeye cyane, ifite amateka maremare kuva muri 63 babona ubwingenge, unasubiye inyuma bakiri mu bukoloni ku bwase ariwe Odinga. So urebye ni ikintu cyiza gusaba impugu
impuguke mu bijyanye n'amategeko kugira ngo bagerageze kubisesengura nico cyo kintu kiza kubavanamo ariko hari na strategy politique ku buryo ashaka kureba aho yaganisha ibintu aho yaganisha ibintu n'icyemezo yatangaje kwa kabiri w'iki cyumweru na mbere yuko dugera n'ikindi tubivuga gatwumve uburyo yabitangajemo. We have a very important statement to issue to the nation of Kenya today. Dufite ijambo rikomeye cyane dushaka kugeza ku banyakenya uyu munsi byerekeranye no guhagarika kandidatire ya nyakubahwa Raila Amolo Odinga na Kalonzo Musyoka amatora y'umukuru w'igihugu ateganyijwe tariki ya 26 Ukwakira 2017. Tariki ya 8 Kanama abanyakenya bagize amatora yarabaye ku nshuro ya 6 nyuma yo kugaruka kw'amashyaka menshi mu mwaka w'1992. Nk'uko bisanzwe gutora byakozwe neza ariko bigeze ku gukusanya ibyavuye mu matora ibintu byagenze nabi. Ibyo byatumye ayo matora ya Perezida wa Repubulika aba ya mbere muri Afurika aseswa n'urukiko ababaye aya kane ku isi yose. It became the first presidential election in Africa to be annulled by the courts and only the fourth in the entire world. We at NASA twebwe abahuriye muri NASA twakomeje gusaba ko amatora yakorwa mu mucyo nk'uko byategetswe n'urukiko rw'ikirenga mu kuvuga yakorwa yubahirije itegeko nshinga n'andi mategeko. Bahuriye muri jubile kimwe n'abandi bifuza ko haba amatora nta mpinduka zikozwe bavuga ko amatora ngo ateguwe neza cyane. Twebwe nka NASA dusaba ko amatora yakorwa mu mucyo. Tumaze kubona ko komisiyo y'amatora nta bushake ifite bwo kugira ikihindura mu mikorere yayo cyangwa se mu bakozi bayo kugira ngo amakosa yatumye amatora yo kwa 8 Kanama aseswa atazasubira. Ibyo tubona biratwereka ko amatora yo kwa 26 Ukwakira azaba mabi kurusha aya yabanjirije. All indications are that the election scheduled for 26th of October will be worse than the previous one. Ku ruhande rwabo abayobozi ba Jubilee basabye ko amategeko amwe ahindurwa byerekana ko batiteguye guhangana mu matora. Amatora bifuza nayo batsinda uko byagenda kose. Uhuru Kenyatta na Visi Perezida we William Ruto bakomeje kwigamba ko bafite ubwiganze mu nteko bwatuma bahindura ndetse n'itegeko nshinga. Uwungirije umuyobozi wa Jubilee we yumvikanye ndetse avuga ko Kenya ikeneye umunyagitugu agakomeza asaba ndetse Kenyatta gutegekana igitugu. Kenyatta na Ruto bungukira muri politiki ya kera barayishyigikiye kandi bayitsimbarayeho bashaka guhindura itegeko nshinga ryacu bakagarura politiki ya kera. Birababaje ko ku rwego mpuzamahanga abashyigikiye Kenya mu guharanira demokarasi n'imiyoborere myiza ubu noneho bari ku ruhande rw'abashaka ubutegetsi bw'igitugu bitwaje yuko ngo aribo bazazana umudendezo. Dushyigikiye urugamba rwa demokarasi ishingiye ku mashyaka menshi tuzatsinda urugamba rw'uko habaho amatora mu bwisanzure no mu mucyo. For multi-party democracy, we are going to win the battle for a free and fair election. Ni Raila Odinga ubwo ku munsi wo kwa kabiri yafataga icyemezo agatangaza ko yivanye muri aya matora y'umukuru w'igihugu azasubizwa rwamo ku itariki ya 26. Dr. Emmanuel Havugimana nk'imuguki mu by'ubumenyi bw'isi na politiki mpuzamahanga kuba yaravutafashe iki cyemezo hari abantu batangiye gutekereza ko bishobora kugira ingaruka zikomeye bagira impungenge ku mutekano. Ibi ngibi ntabwo bishobora guteza ibibazo bikomeye mu gihugu cya Kenya kuruta ibyari bihari ahubwo byanatangiye. Sorry, mbere yuko twinjira muri studio narimaze gusoma none aha ngaha kuri internet mbona yuko hari n'abantu batangiye gushyamirana abantu batwika amazuba ariko rero ntibirabafata intera ndende ariko urabona yuko iyo abantu bumvise icyo kintu nk'uko mugenzi wanjye ngira batinya babivuze na Alex biragaragara yuko amatora muri Kenya igihe cyose ni amatora asa n'ahanganyisha amoko abakikuyu
kwa Uhuru Kenyatta n'abaruwa ariko dukunze kwita abajyaruwa bo kwa Odinga na Obama buriya n'ubwo ko bose n'abajyaruwa urumva rero ko ako kantu azanyemo bari bazi yuko amatora agiye kuza ejo bundi agakemura ikibazo hasigaye iminsi mikeya ntabwo wamenya ukuntu abantu bavugana mu muhanda ukabona bafatanya mu mashati bati turabatsinda cyangwa turagira gute bumva ko bituma haza ikintu cya instabilite abantu bashobora kuba bahangana ni ikintu ubona ko gishobora gutera umwuka mubi muri Kenya niba polisi itabaye maso kugira ngo ihagararire ishobora kuba yabikumira ibi ngibi hari n'ababirebera mu bundi buryo bakavuga ko biratanga indi sura by'umwihariko nko ku miyoborere ya Afurika ari si uri impuguke mu miyoborere ya Afurika muri rusange wagiye wandika ibitabo bitandukanye ku miyoborere ya Afurika ibi ngibi ntago bishobora gutanga indi sura ufatiye kuri Kenya bitangira amatora urukiko rwemeza ko amatora asubirwamo abantu bose rwose batanze amashyi kuri Kenya bavuga ko ari urugero rwa demokarasi hanyuma Perezida Kenyatta abya intwari n'umunyabwenge ntiyabyanga aho bigeze ubu ngubo abantu bari kwibaza bati niyo Kenyatta byanga basi imvururu zikaza guturuka ko we abona ko yari yatsinze hanyuma abandi bakaba bariho babyanga hanyuma ikibazo rero kiri bube ku rwego rwa Afurika aya matora abantu bari bayahaye amashyi nge ku ruhande rwanjye buriya narashidikanyaga navuga nti niba koko hari ibitagenze neza mu matora ariko amatora akaba nta wibwe kuki urukiko rutumye igihugu gitakaza amafaranga inshuro ebyiri mu matora nibwo nari ndondeba kuri Ange Economique cyane ko indorerezi mpuzamahanga zashimaga uko amatora yagenze ahubwo niba hari imigereka itujujwe uko bigomba ikaba ariyo itumye hasubirwamo amatora kubera iki urukiko rutashishoje kugeza kuri ndavuga okay niba ariko amategeko yabo abibemerera ubwo urukiko rwakoze ibyo rugomba gukora Kenyatta nawe yakoze kuba yatwemereye nta akavuga tuki ubwo ari urukiko rwabyemeje ndabyemeye ariko abanyakenya bari batoye bamaze kwemeza n'ababyemeye ndavuga nti abantu ntabanyamahoro iki giye gukurikiraho ni iki Dr. amaze kubivugaho yemeri yigeze kubikomozaho iki giye gukurikiraho ni ukugaragaza tugiye muri wa murongo abandi bantu baturamo ngo abanyafurika niko babaye byari budutangaza iyo muri Kenya haba amatora akarangira abakikuyu n'abaruwo badasubiranyemo abakanji nibataje kuba nk'abarubitire hagati yabo uko twavugaga amatora muri Kenya hinjiramo ibintu by'amoko ku buryo buriya abantu bo kwa uriya muruto iteka bahora ari nk'abarubitire buriya muri 2002 Ruto na Odinga bari hamwe bashyigikiye amatora ya Kibaki noneho iyo koalisiyo yabo itsinda Kenyatta niwe bwa mbere yari yinjiye mu matora bigeze muri 2007 barahindura Ruto na Odinga bishyira hamwe noneho Kenyatta nawe yihuza na Kibaki uruhande rwa Kibaki na Kenyatta rurongera ruratsinda bigeze muri 2012 Ruto yishyira hamwe na Kenyatta mvuga ngo ahantu kiriya gice cya Ruto cy'abakaranji bahura ari nk'abarubitre kubera ubwoko bufite abantu benshi muri Kenya ariko ni ubutiganza n'abakikuyu bafite 22% by'abaturage buriya ba kabiri nta nubwo ari abaruwo ahubwo ni abantu bitwa ba nibari ruhaya sinzi ukuntu babivuga mu rurimi rwabo abakamba kamba baza ari nk'abagatatu bariya uriya bavamo uriya Musyoka ariko hari indi tribu nayo ikomeye noneho buriya Odinga avuga ati ntabwo nemera ibyavuye mu matora yibaza ukuntu yagiye kuri grupu ifite abantu aba kabiri mu gihugu n'abagatatu ari barimo n'abakane abo yarabuze abakamba bagatsindwa ntabwo yabyumvaga hanyuma rero ku rwego rwa Afurika icya mbere nuko tugiye kugarukana ya sura avuga ngo abanyafurika niko babaye nta matora biwabo ngo arangire badatemanye ni ikosa Odinga koreye abaturage ba Kenya
kandi urukiko ntekereza ko urukiko nuriya muyobozi warwo ya muyobozi wa numudivantise rwose wemera imana we yari yavuze ati ibintu nibinyure mukuri niba hari ibituzuye amategeko akavuga ko niba hari ibituzuye bigomba ku bigo amatora agomba gusubirwamo nasubirwemo dukora ibintu ni imana yacu yemera hanyuma odinga he mu kirero abanyakenya kuko nkuko docteur yaramaze kubivuga uko yemeriye bivugaga batangiye nubwo bitarafata intera nk'iyabaye muri 2007 ariko abaturage batangiye guhanga mu kanya turerekeza mu gihugu cya Kenya turebe umwuka uko wifashe ariko wenda tutaragerayo Emery ukurikirana cyane ibibera muri Kenya wabaye urabyizi kuva hasi kugera hejuru byose ariko harabavuga ko ibyo Odinga yakoze ari umukino wa politiki ko nubundi ashobora kugaruka muri aya matora ubundi amategeko ateganya iki muri Kenya kugira ngo umuntu yemerwe ko yavuye mu matora wenda tutarajya mu itegeko cyane ikintu kimwe tukuriye kubanza tugasobanukirwa politiki ni umukino buriya ni umukino sizi ko nawo gusobanura kugira ngo umve icyambere nta nshuti zibaho zihoraho muri politiki Alexi na dokteri babisobanuye neza bagenda banakoreka ukuntu hagiye habaho iryo hererekana ry'ubuyobozi no kuyobora n'ibindi nk'ibyo ngibyo ariko urebye politiki yabo ishingira ku moko n'uturere nuko bimeze kandi ibi bintu birimo kubona hano Ferdinand ntabwo ari ibintu bitangije ubundi ntabwo bisaba siyansi yo mu byogajuru oya nuko uvuga ngo uramanza ukajya inyuma nkuko nari nakubwiye nko mu 1961 bagiye kugira ngo basabe ubwigenge bwabo no kugira ngo banakure n'itegeko shinga ryabo bakoresha ikintu kitwaga urupapuro rwa 10 icyo bita session paper number 10 ni naryo bakoresheje Alex nabikomuje agaruka avuga ati bamera nka arbitre nge mbirebye neza mpere naho na docteur wenda ari naho naho kubakira nuko uvuga ngo icyo gihe umuntu wa mbere wabanje kwishyira hagati yabagikuyu n'abajyalu cyangwa sabalu no kuvuga ngo yari moyi moyi yaragiye afatana n'umugabo witaga Ronald Ngala bakrea parti indi yitwa Kadu kugira ngo bagi hagati barebe ko habaho imbaraga kandi naho byahere ariko urebye nyine ubikuruye kuva aho ngaho ukaza ukagira n'ubu ngubu itegeko nshinga niritaza kandi naho ikibazo kiri hari icyuho mu itegeko nshinga ryaho niho ikibazo giherere nituza kujya kubijya mu mizi urabibona uraza kubona ko harimo akabazo harabavuga ko kugira ngo umuntu avemo hari byo agomba kuba yasinye yemeje ko avuyemo ariko amakuru avuga ko n'ubundi Odinga hari byatasinye ibyo ngibyo wenda nubakiye kuri ibyo nuko uvuga ngo birongera bigusabe usubire muri komisiyo y'amatora uje ku ngingo ya 21 ingingo ya 21 igena ukuntu amatora aza kugenda avuga ngo iyo uramutse uteganya kwivanamo ugomba kuba ubikoze iminsi 3 itarashira mbere yuko amatora ni ukuvuga ngo icyo gihe ugomba kuba kandi barimo baravuga yuko Odinga atigeze abikora ahubwo abikoze yakererewe cyane niho noneho tuza kugaruka tukajya mu itegeko nshinga rikakwereka ngo icyo gihe bigenda gute ni naho bakomeje wenda kumva nk'abantu b'amanyamategeko bakoresha ya article 138 ikujyana kugira ngo urebe ko ariko niyo unayitegereje neza ntabwo itanga umujyo mwiza ku buryo ukwereka ko ikibazo giteye reka dede twerekeza mu gihugu cya Kenya ku murongo wa telefone bari kunyereka ko Andre Niyonsaba nawe akurikirana ibera mu gihugu cya Kenya n'ubu ngubu niyo ari reka wenda turebe ishusho rusange iri muri icyo gihugu cya Kenya nyuma yuko Raila Odinga atangaje kwivanya muri amatora Andre mwiriho neza Mwerewe mwerewe neza mnyamakuru Ferdinand. Mujye cya Kenya mumeze mute? Yewe rwose turashimira Imana twabonye nakavura ku buryo imitima irahereye kandi turaho ibi mu buryo busanzwe. Ubu muri amasaha tuvugana uherereye mu kahe gace kaho ngaho mu gihugu cya Kenya? Oya ni mu gace ndi mu gace ka Nairobi mu mujyi wa Nairobi ahantu hafi ya Kenyatta Hospital ahitwa kuri Kenyatta Market. Ikiri kuvugwa cyane aho mu gihugu cya Kenya ndetse no hirya no mu isi ni uko Raila Odinga yivanye mu matora yagombaga kuzasubirwamo ku itariki ya 26 z'uku kwezi hamwe muri aho muri Kenya by'umwihariko nkawe Nairobi ishusho rusange iri mu gihugu cya Kenya kuri ubu ngubu nyuma yuko yivanye muri uwo matora ni iyihe
mu byukuri iyo urebye ishusho rusange haba mu buryo bw'abatuye igihugu haba mu buryo bw'abakozi usanga abantu bose babikurikira babiteza amaso bagira ngo barebe igikurikiraho ariko mu buryo rusange buri muturage wese abakomeza akazi ke umuntu wese agakora ibimureba bategereje uburyo mu minsi iri imbere nyine amatora agomba kuzagenda igikomeje kuvuga nuko ibintu byahinduye isura nyuma yuko Raila Odinga yivanye muri ayo matora havuzwe ibirebana n'imyigaragambyo kuri wa gatatu aho ngo byifashe bite n'iki kiriho yewe imyigaragambyo gaburiya kuva amatora yatangira atangira ni ibintu byo kwamamaza imyigaragambyo araho igenda iba ariko nkuko nabivugaga ntabwo ari imyigaragambyo rusange ni abantu bamwe usanga nko mu migi imwe n'imwe ahantu hamwe na hamwe bashyigikiye umukandida runaka bashyigikiye amashyaka ya naya yishyize hamwe noneho ugasanga bafunze nk'imihanda ariko nabyo urebye usanga atari abantu bashyira mu gaciro ariko mbivuga kubera yuko haba kenshi ari urubyiruko rwahamagariwe kujya mu mihanda bahamagaye bati nimuze mudushyigikire ariko abandi baturage basanzwe abakozi ba leta abantu babikorera ku giti cyabo usanga babikurikira ikindi cya kabiri ni uko hano muri Kenya yaba uburyo bwa politike bwaba uburyo bw'abantu batagize icyo bumvikanaho nuko baba bagomba kujya mu rukiko urukiko rukaba ari rwo rutegeka ni inshuro nke usanga abantu bagiye mu mitsi cyangwa ngo babe baterana amagambo mabi ahubwo buri wese abaze icyo agomba gukora ubwo rero Raila Odinga n'ishyaka cyangwa impuzamashyaka aho bari kumwe yitwa NASA ejo nibwo yavuze ko yikuye mu matora amatora yarateganijwe ku nshuro ya kabiri ku itariki ya 26 kuko ayabaye ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa 8 urukiko rw'ikirenga rwavuze yuko atakozwe mu buryo bwiza noneho ateganya ko habaho aya kabiri ariyo y'ejo bundi agomba kuba ku itariki iteganijwe nyine iri imbere none nyuma yuko yivanye muri amatora abantu bari kuvuga icyo muri Kenya abantu icyo bari kuvuga bagomba kureba amategeko abantu muri Kenya babireba mu ndorerwamo yuko amashyaka iyo yishyize hamwe kandi si ubwa mbere batora bareba icyo amategeko avuga nko kwikura mu matora kwa bwana Raila Odinga nabo bafatanije ni byifuzo bagejeje kuri komisiyo y'amatora ndetse bifuza ko bamwe mu bantu bagize komisiyo y'amatora bakurwamo bakavamo hakaba n'ibindi byinshi bashakaga gusa naho bategeka ko komisiyo y'amatora yabikurikiza ariko komisiyo y'amatora nayo kuko yigenga ntabwo yemera ko hari undi uyivugiramo ubwo rero byatumye nigeraho Raila avuga ati ibyo nasabye ntabwo biri kubahirizwa ubundi nivanye mu matora ubwo bizaba nk'uko na mbere byagenze ati cyangwa birusheho kuba bibi niyo mpamvu yatanze muri rusange abaturage niyo munsi nahoze mvugana nabo nagiye hanze abaturage bari mu mirimo yabo ntacyo babwiye barakurikira kuri televiziyo bagakurikira mu maradiyo no mu binyamakuru kuko buri wese ejo nahoze mvugana n'umuntu arambwira ati none se bo nibo bampa kawunga ko kurya ati nyine ntagashaka se bariya abanyapolitike nabo ko bari mu byabo nibo bazabima ukumva rero ko bafite ubwenge bazi icyo bakora ariko kuri uyu wa gatatu hari abagiye mu myigaragambyo nk'uko amashusho yabigaragaje ku ruhande rwa Raila Odinga ariko ibyo si ubwa mbere babikora n'ubushize mu matora ubwo yabaga no mu gihe cyo kwiyamamaza ibyo bintu by'abajya mu muhanda na nk'uko nabivugaga n'urubyiruko rumwe na rumwe abanyapolitike basa n'abashyushya imitwe kugira ngo bajye mu mihanda ariko ntabwo ari igihugu cyose hari uwakumva ibiri kubera mu gihugu cya Kenya kumva ko ubuzima busa naho bwahagaze nta buzima bwahagaze ntabwo rwose abantu barajya mu mirimo yabo uko basanzwe urabona iyo habaye akantu nk'ako k'imyigaragambyo niko bagira batya bagashyira hanze abantu bakagira ngo ibintu byacitse kuva amatora yatangira
hano hagiye haba utwo tuntu twimyigaragambyo cyane cyane ka mu bantu bashyigikiye Raila ndetse n'uwo bashyigikiye perezida wa Rusanzwe Uhuru akagubona abasore bashyushye imitwe ariko byo ntabwo wabivuga ko ari ibintu biri mu gihugu mu buryo rusange buri wese yajya ku mirimo ye nk'uyu munsi nahoze mvugana n'umuntu twari kumwe mu modoka arambwira ati reka da atahubwo biriya bintu tumaze kubirambirwa ati kuko bagombye kwicara hamwe bagashaka ibyateza igihugu imbere ati udusa naho igihugu cyabaye gisa naho cyahagaze kandi cyagombye kuba gikora urumva rero yuko iyo habaye imyigaragambyo nk'ahantu hamwe naho ukabona abasore nibo bagaragara ukabona bafite amashami y'ibiti ukabona bandetse naho batwika mu muhanda bagatwika amapine ariko akenshi nunabireba neza uzabona yuko n'abapolisi n'abashinzwe umutekano baba bari iruhande babacunga neza kugira ngo hato batagira ibyo bangiza birenze urugero none kuba Raila Odinga yivanye muri aya matora yo muri Kenya agomba kuzasubirwamo muri ukwezi ku itariki ya 26 biratanga iyihe sura ku gihugu cya Kenya ku gihugu cya Kenya hari ibintu bibiri tugomba kumenya cyangwa abahari bagomba kumenya we kwivana mu matora ni ubushake bwe kwivana mu matora ni icyemezo yafashe nk'umunyapolitike n'abo bafatanije noneho ku rundi ruhande hari amatora yateganijwe ku itariki ya 26 nakubwira ko uyu munsi mu gitondo hari n'abandi bakandida bemereye kwiyamamaza ni ukuvuga rero ko mu buryo rusange ninde wabemereye tuvugamo nta kibuza amatora kuzaba ninde wemereye abo bakandida bandi ni urukiko rw'ikirenga ni urukiko nirwo n'ubundi umunsi mu gitondo na komisiyo y'amatora komisiyo y'amatora nayo ikabigiramo uruhare hari undi wemereye witwa Ekuru yari yabaye umukandida ubushize ubwo rero ni ukuvuga ko amatora mu by'ukuri uko bayatangiye ko bayateganya asa naho akomeje kuri uyu wa gatatu inteko ishinga amategeko yateranye mu gihugu cya Kenya hari bimwe mu byo yahinduye mu mategeko ivuga ko niba umukandida runaka yivanye mu matora y'umukuru w'igihugu uwo bari bahanganye ahita atangazwa ko yatsinze ariko ibyo nibyo bavuga bari mu mushinga w'itegeko ntabwo yaba itegeko ngo ryemezwe rihame ibyo rwose ni ukuri ariko iyo ni umushinga w'itegeko ntabwo itegeko rirahama ni ukuvuga rero ngo ubungubu hari ibintu bibiri hari n'abemeza nyine bavuga bati ubwo uwo yarahanganye nawe uravuyemo undi niyemezwe nk'uwatsinze ariko ibyo ntabwo ariko amategeko kugeza ubu yabivugaga uwo mushinga rero koko watewe uri mu nteko ishinga amategeko kandi uwo mushinga twese tubikurikirana hafi umushinga uzatorwa kubera iki kubera ko ni umushinga w'abari mu abawushyigikiye cyane n'abadepite bo ku ruhande rwa perezida na vice perezida bari mu mpuzamashyaka yitwa Jubilee kandi nibo benshi ku bwiganze bw'amajwi bari mu nteko ishinga amategeko ni ukuvuga ko uwo mushinga ni umushinga w'itegeko ntabwo riraba itegeko mu gihe baba bawutoye byahita bitanga iki ngo niyo wawutora ni ukuvuga ngo hari inzira binyuramo kugeza igihe perezida usinye noneho ugatangira gukurikizwa kandi ntabwo ari ukuvuga ko uyu munsi ubwo bateranye uwo mushinga uhita utorwa ngo ejo perezida usinye noneho umushinga uhite ujya mu mategeko ikindi kigaragara ni uko perezida ubwe uyu wa usanzwe uriho kandi ushaka gukomeza manda ya kabiri we ubwe yarivugiye ati Raila yavamo atavamo uko amatora ateganijwe ku itariki ya 26 twebwe twiteguye kujya mu matora Andre reka ngushimire cyane keretse niba hari ikindi wakongeraho kubirebana n'ishusho iri mu gihugu cya Kenya icyo nakongeraho ni uko ibintu by'amatora bijyana n'amafaranga bijyana n'amanyakenya yitwa amashiringi rero yuko yifite ni nacyo nari ngiye kugarukaho hari abasesengura ibibera muri Kenya by'umwihariko aya matora bakavuga ko impamvu Raila Odinga yikuyemo ari ikibazo cy'ubushobozi bw'amafaranga icyo hari abantu benshi bagihuriyeho kubera ko iyo amatora abaye nk'ubushize amatora ya mbere kwiyamamaza kugeza abatoye batanga amafaranga biragaragara ko abasohotse imipira baba bambaye ingendo zose henshi bagenda muri za kajugujugu zikodeshejwe ukodesha kajugujugu ku isaha 2,200,000 ku munsi bikagera muri miliyoni y'amanyakenya
ubwo rero bibya bisa naho nubwo yatabivuga ariko abasesengura nanje ndimo mbona yuko ikibazo cy'amatora gisaba amafaranga menshi ayo batanze ubushize ubu ngubu bigasa naho zigoranye kongera kubishobora gutanga ayo mafaranga. Murakoze cyane ndabashimye. Ye nanye ndabashimiye Ferdinand, Imana ikomeze ibahe umugisha kandi mugire ibihe byiza. Andre ari na Yurevi mu gihugu cya Kenya tanze ishusho rusange ihari kuri ubu ngubu imyigaragambyo yabaye kuri uyu wa gatatu ariko nk'uko yabigarutseho ntabwo ari ahantu hose mu gihugu cya Kenya yabaye ariko abantu baribaza ikigiye gukurikiraho n'iki biragenda bite amatora zakomeza nk'ibisanzwe Raila Odinga yavuyemo sindi bigiye guhagarara bigasubirira dubi amatora ntazabe Dr. Emmanuel Havugimana bingimeze bitse nubwo komisiyo y'igihugu y'amatora muri Kenya mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu yashyize mu ndi mukanda nk'uko Andre yabikomojeho ya igena baje mbere na mbere gushimira Andre ukuntu abisobanuye birumvikana ko arahari arabikurikirana kandi koko urabona ko ariko ibintu bizagenda ko umuntu ayibona rero urabona ko niba uwo mukandida wari wabaye wa gatatu ubushize ariko wabaye wa gatatu ariko yabonye amajwi make cyane sinzi ko yagize no kuri 5% ubwo bakurikira amategeko agenga Kenya Raila Odinga we yavuyemo aramutse agarutse ku munota wa nyuma nabo byaba ari ibindi bintu bitunguye abantu ariko niba atanagarutsemo ubwo ngo aziyamamaza hamwe na Uhuru Kenyatta kandi biragaragara yuko uwo mugabo watanze kandidatire uyu munsi nta mbaraga nyinshi afite ku buryo yatsinda perezida Uhuru Kenyatta. Amatora ati Kenya ntago ashobora kwemera umuntu umwe kwiyamamaza kirazira muri uyu mategeko yabo bavuga yuko iyo abakandida bandi bikuyemo hagasigara umukandida umwe amatora yongera agasubirwamo bagashaka abandi bakandida kugira ngo abantu bashobore gutorwa mu bakandida benshi ubwo rero niwo ngumwe aje urabona uyu munsi tubwitira cumi n'imwe hacyari iminsi 15 kugira ngo abatora be ahari wasanga niba biha nk'icyumweru kimwe mbere yuko amatora aba habonetse n'undi mukandida ejo cyangwa ejo bundi wasanga bagiye uyu munsi w'itora bita bakandida batatu cyangwa bane hari ushobora kubyumva kumva yuko ibintu bigiye gutangira bundi bushya Alex ubwo batangiye kujyamo abandi si bashyashya nuko ubwo muri aya matora twakwita ko yarasubiwemo bari bahisemo gufata babiri ba mbere sinzi niba amategeko ariko yabivugaga ariko ntekereza ko ariko byemejwe na komisiyo ariko kuba urukiko rw'ikirenga rutarabivugurujwe nuko byanze bikunze ariko bari bashingiyeho ariko abo ngabo abo bariho bahamagara ntekereza ko atari nawe uri buzemo wenyine kuko bavuze ko abari mu matora bose ababishaka bashobora kugarukamo abari bari baratanze kandidatire muri aya matora yarangiye hanyuma rero turibaza ngo se ibintu biri bugende gute ubundi buriya mu mategeko yaba ari mu itegeko nshinga bari ni mu itegeko rigenga amatora muri Kenya nta ngingo yihariye yavugaga kuri ibi byabaye ntayo buriya niyo mpamvu ntekereza ko urukiko ruhita ruza rukavuga ngo nibigende gutya kuko icyo urukiko rwemeje gihita kibitegeko kuko ubundi buriya Odinga nkuko twabivuga dutangira yikura mu matora hari ibintu yabonaga bishobora kuba shobora ati ubwo nta ngingo z'amategeko zibivuga birongera bitangirire hasi ariko akirengagiza ko nubundi nibitangirira no hasi nta mahirwe yari afite kuko nibitangirira hasi guhindura komisiyo y'amatora uko yabivugaga bikabaho hari inteko iri gukora ubu ngubu nubwo guhindura komisiyo guhindura itegeko rigenga amatora byari buce mu nteko ishinga amategeko inteko ishinga amategeko jubiri yiganjemo nubundi bikazagaruka haje itegeko rwose ritamuha amahirwe kuko ari umushinga w'itegeko unyura mu nteko ishinga amategeko uvuga amatora ukavuga uburyo amatora agomba kugenda higanjemo jubiri wari busange nubundi gutsinda kwa Odinga cyangwa kuzatsinda kwa Odinga cyangwa ingingo ziza zimurengera ziri bube nkeya kuburyo rero we niba yateganyaga yuko komisiyo y'amatora ihinduka ati nikore mu matora babone ko ibyo nasabaga ku komisiyo ihinduka bibaho
bizategereze bazatore mu kwa mbere nubundi bari kuzashyiramo ingingo zitari bumworohere kubera ko atiganje mu nteko iyo aza gutsinda nubundi yabonaga ko bizamugora kuyobora inteko yiganjemo Jubili abayobozi b'intara hafi ya buzi arabari muri alliance ya Jubili abayobozi b'uturere abari muri alliance ya Jubili amahirwe rwose yarasigaranye yenda reka twite ko yarayo gutsinda kuba president ariko kuyobora igihugu n'ubundi bikamugora hari ikintu rero Andre wo muri Kenya avuzeho avuga ati n'ikibazo cy'amafaranga abantu benshi bakivuzeho amatora igihugu cya Kenya urebye uko kingana kongera kukizengurukamo wiyamamaza birasaba amafaranga arahenda arahenda cyane noneho alliance nayo batanye bo atari kubundi turamutse dutsinzwe aya mafaranga ubundi tutwongeye gushora twayakuranye hanyuma ati twumvikane rero bashobora kuba bumvikanye kubivamo kugira ngo badatakaza amafaranga n'ubundi ntibazatsinda ariko ikintu gikomeye Odinga ku myaka ye aramutse atayoboye igihugu amatora yaza ataha yazaba afite imyaka 77 afite amahirwe make ya ku myaka ye kuzagaragara nk'umuntu wayobora igihugu cya Kenya ku buryo ubona nawe navuga ko ari umuryango usohoka akaba yabisohokamo yemye kuko nibura yabashije gutuma amatora asubirwa urukiko ruyasubiramo uyu twe niyo mushumbagiza ati ese ko Odinga akomeje kwanga iby'amatora ubwo niki yashaka kugeraho none se kandi amategeko yo avuga iki kuri biriya byabaye ese buriya niba akomeje kwanga gusubiramo amatora amaherezo azaba ayahe Emery icyambere wenda utangiye gushingira aho ngaho tukajya muri uwo mujyo no kuvuga ngo nkuko abagenzi banjye bageze kubikomozaho urebye ntategeko rihari ryerekana ngo umukandida iyo yivanyemo neza igihita gifatwa ahubwo nk'ubu ngubu baratekereza bakavuga bati mu itegeko nshinga ryabo ushingiye kuri article ya 146 igendera kubika bine bishingiye ku 144 na 145 144 ni ukuvuga ngo iyo gihe abamambure bo muri bo mu nteko nshinga amategeko batesheje agaciro icyizere cy'umuprezida aricyo byitwa impeachment icyo gihe umuprezida avaho iya 145 ivuga ngo umuprezida iyo arwaye adafite ubushobozi bwo kuba yayobora icyo gihe bagifatira icyemezo kindi noneho bakanakomeza bakavuga bati ku ngingo y'146 icyo bita ngo vacancy of the president nuko ngo presidency idafite uyobora nuko ngo igihugu ntabwo gifite umuyobozi cyo gihe ubireba yitabye imana bitari ibyo ngibyo no kuvuga ngo habayeho amatora habasabyo icyo bitarira ngo usubiramo biranga iyo bigenze gutyo perezida yavuyeho eske akaza akabazo kabaza ngo wari umwungirije wari vice president aso ariho ku buryo ashobora kujyaho ku gihe cy'agateganyo iyo atariho nk'uko kuri iki gihe dufite muri Kenya kuko ubu ngubu na perezida uhari na vice perezida uhari bashingiye kuri article 134 ivuga ngo muzakomeza kuba mu biro muri abategetsi bagateganyo kugeza igihe perezida wundi azabonekera ubwo rero ngano kuvuga ngo kuri article bambe igika cya kane kuri 146 ni ukuvuga ngo birasa nkaho harimo nk'icyuho niki rero bari bagamije bagendereye aho ngaho ni ukuvuga ngo bo iyo article ivuga ngo bashobora kureba ariko urumva ntabwo urumva ko bashobora kureba hatabonetse umuntu wajyamo speaker of the national assembly perezida w'inteko akaba ari ujyaho iminsi 60 nyuma y'iminsi 60 bakaba ariho bareba ukuntu bakora amatora muri iyo minsi 60 bagomba kuba bateguye amatora bikagaruka ku byo Alex na docteur bavugaga ku bintu bijyanye n'amafaranga icyo gihe kuko ubu ngubu turimo kuvuganira ahangaha Raila ntabwo ari mu gihugu Raila ari muri London ntabwo nkeka ko agiye muri London kugiye kugira ngo ajye gufata mu Bwongereza amahumbezi yo kubihe cyane rwose ntabwo ari cyo cyamutwaye ibyo byose cyamutwaye nuko nakongera nkubukire ku bitekerezo by'abagenzi banjye bije
bije y'amatora ntabwo ari ikintu kinisha no kuvuga ngo icyambere Oraila ni umuntu ukomeye cyane muri politike mpuzamahanga afite inshuti nyinshi birazwe ibyo ari byo byose yagiye gukora negotiations kugira ngo ashobore kugarukura arebe ko yasubira nicyo nashaka kugarukaho birashoboka ko Odinga azagaruka muri aya matora Odinga muri politiki nta kidashoboka neje mu gitondo twabyo nko mungu bari cyamutunguye hari ikintu batari biteganyije kandi bagenzi banje bavuzeho uwa gatatu wabaye Dr. Eukuro Aukot okay aturuka mu agatu aturuka mu muntu za yabantu bakeya cyane bitwa abaturukana baturuka mu majyaruguru yo muri Kenya nuko ngo ntabwo banateganyaga ko Supreme Court yashoboraga kuba yahamagara abandi kiriya ni ikintu cyiza gutuma batasinzira baza kuvuga bati aha noneho dushingiye babonye option kandi option urayishingira ku itegeko rihe ryijana na 38 igika cya kabiri no kuvuga ngo ibyo ari byo byose hakomba kuba hariyo nominations zishobora kuba ari ebyiri niba nabandi baza kuzamo ubwo baraza kuba ari benshi muri make amatora azasubirwamo ku itariki 26 nkuko biteganyijwe uko niko byakagombye kuba bigaragara ntekereza ko n'icyemezo urukiko rwafashe gihamagara abandi kugaruka ntabwo kivuga ngo amatora yigizwe inyuma aravuga baragarukamo hanyuma amatora uko yateguwe kuri 26 kuko nk'abacamanza ikintu cya mbere batangiye kubona babonye bibajije bati nyuma ya 26 niho buri muntu ateganya ko bambe nyuma ya 30 z'uku kwezi itariki ya mbere z'ukwa 11 hazaba hari icyuho cyo bita political vacuum nta leadership izabihari nta buyobozi icyo nicyo kintu barimo kwirinda kugira ngo kidateza akaduruvayo reka noneho twumve uburyo Perezida Uhuru Kenyatta we yabitangaje nyuma yo kumva ko na Raila Odinga yakuyemo kandidatire jameni leo hii tuko hapa pia kwa sababu mwenzetu tulikuwa twashindana naye alisema turudie uchaguzi kwa sababu yeye ndio aliye bavandimwe turi hano uyu munsi kubera mugenzi wacu twatanaga mu matora wasabye ko asubirwamo niwe wagiye mu rukiko narwo rutegeka ko amatora ya perezida asubirwamo ntabwo ari Uhuru wabisabye iyo ngira icyo nsabwa njyewe nari kuvuga ahubwo gusa ko twatsinze amatora ko twarahira ubundi tukikomereza akazi ariko urukiko rwamuhaye ibyo yasabye rutegeka ko dusubiramo amatora natwe turabyemera kubera ko tutifuza ko abanyakenya barwana kubera politiki nta kibazo ni ko abanyakenya badutoye ntaho bagiye n'imana twasenze ngo iduhe gutsinda ntiyahunze Kenya twe nta kibazo dufite cyo kongera gusanga abaturage tubasaba amajwi tubifashijwemo n'imana twizera ndetse kuzagira amajwi aruta kure ayo twabonye mbere tuwaombe tena tukiwa na tukijaliwa na Mwenyezi Mungu tuamini hata tutapata kura zaidi ya ile tulipata safari ile ingine mwenzangu mgenzi wanje yavuze ko Uhuru Kenyatta yamwibye amajwi kandi nyamara twaramurushije amajwi miliyoni 1,500,000 niyo agiye mu rukiko narwo ruramwumva kandi mubyibuke urukiko ni rwavuze ko Uhuru yakoze amakosa cyangwa se yaba yaribye amajwi ntirwavuze ngo komisiyo y'amatora yakoze amakosa urukiko rwavuze gusa ko hari impapuro zimwe ngo zitujujwe neza ni ukuvuga ko ikibazo atari abaturage ahubwo ni impapuro si ukwiba amajwi ahubwo ni impapuro ambazo hazikuwa zimejazwa kwa njia ile ambayo inatakikana kwa hivyo sio wananchi kuri twe nubwo tuzasubiramo amatora tuzi ko ari ugusubiramo amatora nyamara twatsinze none nshuti yanjye numvise ngo wikuye mu matora nyuma yo gutuma hakoreshwa miliyari zirenga 12 z'amashiringi kugira ngo dukore amatora akayabo twari gukoresha twubaka imihanda cyangwa se twubakira abaturage amavuriro biturutse ku matora we ubwo yisabiye none atangiye kuvuga ngo amatora ntayazitabira twe turavuga ko twiteguye yahaba cyangwa atahaba ambazo tungejenga barabara nazo pesa ambaye tungejenga wa hospitali ya wananchi sasa ndio inatumika kwa uchaguzi ambaye yeye aliitisha na sasa asema hataki. Sisi tuwasema, sisi tuko tayari
Awe hapo asiwe. Jana alituambia ni mzee atubwiraga ngo ni uburenganzira bwe kutitabira amatora. Natwe turamusubije tuti n'abaturage bafite uburenganzira bwo kwitorera umuyobozi wabo. No kuvuga rero ngo wahaba cyangwa utahaba twe turakomeza n'abaturage bafite uburenganzira budasubirwaho bwo kwitorera umuyobozi bifuza. We are proceeding to the people who have the sovereign right to elect the leader of their choice. Amategeko nshinga rivuga ko byanze bikunze Raila Amolo Odinga agomba kuba mu matora. Ntaho byanditse ariko niba ubona ko urugendo rukunaniye nta kibazo kisha make ureke abandi bikomereze bavandimwe. Demokarasi ni ya bose kandi demokarasi ni ugushaka kw'abaturage. Nta muntu uwo ari we wese wemerewe kubangamira iterambere rya miliyoni 45 z'abanyakenya. Bityo rero turizera ko tariki ya 26 hazaba amatora maze abaturage ba Kenya bakabona uburenganzira bwo guhitamo no kugena ugomba kubabera umuyobozi. And the people of Kenya will have the right to choose and determine who their leader shall be. Ho ni Perezida Uhuru Kenyatta ibyo yatangaje. Ese niba ari kini ntakindi ariko niba hari umuntu muri ibihugu bya Afrika uri democratic mwa perezida bariho ni Kenyatta. Je bo so kumufana kundi ariko arahandi hinshi ntabwo ibi bintu byose byari ko ariko we yaremeye arihangana aravuga ati iki gihugu data yoyo ari ubwamere singiye sije ugiye kugiteza amakaduruvaye nubwo yenda mu matora yabanje hari ibyo bagiye bamu bamushinja muri 2017 akajya no mu rukiko ariko no kwemera we kujya mu rukiko akicara ati ndaje mumbaza ibyo mumbaza. Niba hari umuntu uri smart mu mikorere ye nk'umuyobozi Kenyatta arimo rwose. Wera twanzura kuri ingingo irebana n'igihugu cya Kenya kuko mukaje tugiye kwinjira muri Catalonia mu gihugu cya Espagne turebe isomo bisigiye Kenya n'isi muri rusange ndetse n'uburyo Kenya yakwitwara muri iki kibazo. Duhere kwa Dr. Emmanuel Havugimana. Ya murakoze gende umva isomo rirahari. Ngiye twize kubivuga mu kindi kiganiro. Politiki ni dinamike. Ibi bintu turimo tubamo muri Afrika muri iyi myaka 2017 ni ibintu tatekereza hashize imyaka 2030 ishize. Ubu biragaragara yuko amatora nk'uko muri Kenya abaye umukandida agahaguruka akavuga ati yenda yanze cyangwa urutiko muri abanyakenya batsinze igitego gikomeye cyane. Uriya mwadivantiste wavuze ati amatora nasubirwemo ubure rwose mubigeze kumuhana ruswa miliyoni 2 z'amadolari arazanga kubera ko ari umurokore. Uriya peza rukiko peza rukiko rw'ikirenga w'ikirenga mu Kenya yanditse amateka muri Kenya no muri Afrika muri rusange ni ibintu bitari bisanzwe. Donc isomo twakora mu Afrika ni isomo igaragaza yuko uko imyaka igenda ishira hari ibibazo byenda bivuka ariko nanone na demokarasi yagenda itera imbere abantu bagenda bagira ubwisanzure bagenda bavuga bamagana bitagenda neza bagashima ibigenda yemva ko ni intambwe n'abandi banyafurika no mu bindi bihugu bashobora kuzavuga ati bigeze kuba muri Kenya ubutabiza muri Nigeria cyangwa muri Togo cyangwa ahandi nduva ko Kenya yatanze isomo rishobora kubera abandi banyafurika. Ibyitwaremo gute aho ibintu bigeze? Aho ibintu bigeze biragaragara yuko uriya mugabo Raila Odinga Alex kigeze kwisobanura neza ntashaka kuvamo nabi ashaje niyo manda ya nyuma arashaka gusana hananiza arashaka kuvuga ati sinjye mu matora kugira ngo ntsindwe reka mvemwo ariko ubundi nawe arabizi yuko aramutse yiyamamaje ubundi rwose yatsindwa biragaragara pronostic zose zikorwa zigaragaza yuko Raila Odinga atatsinda. Arese njye mbona Kenya hari navuga intambwe cyangwa se inkingi principles za demokarasi ifite rwose imaze kugeraho ariko iracyafite indwara izatinda gukira iyo kureba abayobozi babo mu isura y'ubwoko. Iki kibazo sinzi ko cyahita gikemuka akakanya ariko niba hari ibintu bashobora kubona bakora kugira ngo umuyobozi agaragare mu isura ya projet politique donc y'umushinga afitiye igihugu y'ibyo ashaka kugeza ku gihugu aho yaturuka hose bagikore
ariko ubundi hari rwose intambwe bateye muri principe za demokarasi ari uko uno kwemera ko niba ari urukiko rwigenga rubivuze president ata adafata ingabo ngo ibintu bihinduka ibindi cyangwa ngo yirahize ku ngufu nk'ibyo twabonye muri Gambia cyangwa azategereze ko baza kumukura mu biro bakurura amashati n'amasengeri nk'ibyo twabonye muri Cote d'Ivoire kwa Gbagbo hari principe pe muri Kenya bubaha ariko ikintu kitwa unakomoka hangaha hari inkuru na mu minsi yiza naho nsoma kuri Al Jazeera abaturage bavuga bati aba bose se baratorwa se ngo hagire umpe cyo kurya nzakomeza nirwane ho gutya bose ni kimwe barashaka inyungu zabo ticyakora icyo Kenyatta arusha Odinga Kenyatta n'uwo mu bwoko bwanyu ukumva umuntu abati ikintu sigaye cyo nyine numva mufiteho nuko ari uwo mu bwoko bwanyu kandi nuwo kwa Odinga akabivuga gutyo babashije kubona ikintu gikuraho ko amatora ashingira kuri ibyo tinyagira kure ariko aka kanya icyo bakora nuko bakora hamwe habe abanyapolitike ba president n'amashyaka haburukiko habiki ni bakorere hamwe nk'abantu bakorera igihugu noneho barebe ibintu bitari bwangiza isura ya demokarasi bitari burenge ku mategeko ariko ibintu bari buhurizaho baze gufata umwanzuro rwose ari abanyamategeko ari abanyapolitike bumvikana bati dukomeze gutya kugira ngo hataba crisis. Murakoze Emery. Kubwanje natangira mbirebera kuri Odinga ibyo amaze kutwereka cyangwa se we nanasa nabo bari kumwe hamwe nkeka ko ari n'umupolitisiye w'igihanganye muri Kenya n'umupolitisiye ufite amateka menshi afatika byababaza kuko gusaza urumva ko Alex yanavuze neza ati bazajya kongera gutora afite imyaka 77 burya gusaza wanduranya ufite gusaza wanduranya kandi ufite umurage ukomeye legacy ni ibintu bibabaje mu maso ya politiki ariko icyo nshaka kwibutsa nuko ibihugu mpuzamahanga hose barareba baritegereza uba amahanga yose ahanze Kenya abahanze amaso ni ukuvuga ngo hari abakurikira hari uburyo bwinshi hari impatsi ibihugu irimo kureba iti kariya gace na gace kari strategic kandi Kenya iyikoroye cyangwa iyo yitsamuye reka tubyite gutyo East Africa hose twese dufatwa na gakonko niba ariko nabyo urabona so icyo ni ikintu gikomeye cyane kuko tugomba no kwishimira yuko demokarasi muri Afrika irimo irakura irimo iratera intambwe nta ibintu byatangiye guhinduka wibyitegereje neza ntabwo tucyambara demokarasi mu mwambaro w'abampatsi ibihugu bakadupinyagaza oya ibintu bitangiye kugenda bitera intambwe buhoro buhoro kandi birimo biragaragara aho bigana si yabisoha hako rw'iki rero no kuvuga ngo bariya biraza kugorana n'izo mpungenge mfite kugira ngo bariya abapolitisiye bose babone ko inyungu z'igihugu ziza imbere y'inyungu zabo urakoze cyane reka dusoreze naha ngaha iyi ngingo irebana na